Coach, gutsinda match ya mbere muri shampiyona ni match yabagendekeye gute? Ya, navuga ngo reka twari dushima Imana ko iduhaye intsinzi y'uyu munsi. Nk'uko mwabibonye ko ntabwo byari byoroshye, yari match ikomeye, ariko turashima ko tubonye 3 points uyu munsi. Ya. Coach, umutoza mukuru ari he? Umutoza mukuru nawe uhari. Yagiye he? Ya, yitabiye ubutumire w'ikipe y'igihugu ya Congo, ubu ni hari. So niyo mpamvu rero ari utamubonye uyu munsi. Gutangira saison mu buryo butoroshye, navuga bigendanye n'amafaranga, abakinnyi byasaga no guterateranya, match ya mbere murayitsindwa, ndetse abafana bamwe bagenda bavuga yuko ngo mutanabaniwe n'abasifuzi. Uyu munsi bigenze neza, ndetse tugiye mu kiruhuko. Iyi période ishize izatandukanira he na match yanyu ya gatatu? Ya, nibaza ko uyu ni umwanya mwiza tubonye wo kugira ngo turusheho kwitegura, kuko ntabwo tuba dufite umwanya uhagije wo gukora. So rero niyo mpamvu ubona match ya mbere yabanje kutugoraho, harimo guhuzagurika, harimo abakinnyi bashyashya, harimo no kabonaga bamwe bari hasi, ariko navuga ngo barimo baraza. Ukurikije uburyo bakinye match uyu munsi, abayo kwitangamo cyane. Rero ni umwanya mwiza kugira ngo turusheho gukora, kuko twebwe ntabwo tugeze dukora bihagije. Nibaza ko ari umwanya mwiza kuri ikipe ya AS Kigali. Kuri line up yasohotse, umuzamu wari kubanzamo ni Hakizimana Adolphe, ariko twabonye habanzamo Gaël, byagenze gute? Ya, Adolphe muri warm up yagize ikibazo, niyo mpamvu atashoboye gukomezanya natwe, ariko Gaël yarahari, heureusement yari yiteguye, nibaza ko kandi yabashe kwitwara neza. Twabonye line up yahindutse ugereranyije na match yari yabanje mwakiri muri ikipe ya Kiyovu Sport. Mwaba mwabonye ko ari uko mwari mwaba mwaribeshyeho ku bakinnyi bari babanjemo ubushize? Ntabwo ari ukwibeshya, ufite ntabwo line up zihora zisa, biterwa na adversaire uko ahagaze. Hari igihe uba ukeneye ikintu gitandukanye n'icyo wari ukeneye ubushize. Rero navuga ngo yari mu buryo bwo kugira ngo witware bitewe n'ukuntu adversaire yari ameze. Coach, umukinnyi witwa Kevin Ebene aracyari muri AS Kigali cyangwa? Ya, Kevin Ebe ntawe uri hano, ntawe uhari. Turacyari mu biganiro turebe niba bizakunda ko yagaruka cyangwa se wenda abe yagenda, kuko hari indi kipe imushaka. Turacyari kuvugana nayo turebe nibikunda azagumayo cyangwa se nibitakunda azagaruka. Intego y'umwaka biracyari ugutwara ibikombe cyangwa noneho ni ukurwanira imyanya? Ubundi se waza muri shampiyona udatwara n'igikombe, ubundi waba uje gukora iki? Mu by'ukuri waba uje gutakaza igihe. Rero Kuko twe tutaramubona muri AS Uko yarahari, ari muri vestiaire, sizi ko utamubonye. Katakina? Ntabwo yakinye kubera ko ntabwo aramera neza, turacyari kumutegura. Urumva abashize igihe kinini umuntu adakora. Rero nibaza ko ubutaha ubwo dufite umwanya uhagije wo gukora azaba ari kumwe natwe. Coach, imvune ya Cyuzuzo, hari icyo abaganga bababwiye kuri iyo mvune? Cyuzuzo nta kibazo afite. Nako Adolphe. Ya, nagize akabazo gatoya just muri warm up, ariko nibaza ko atari grave. Ejo bundi azaba ari kumwe natwe mu myitozo. Abaganga bababwiye ko ari akahe kabazo? Abaganga ntabwo turavugana, turaje match nonaha, abaganga tuvuganiye ntabwo turavugana, ariko ndibaza ko bari kumukurikirana, araza kumera neza nkurikije uburyo mbona ameze. Thank you.